ibihe byiza abanyarwanda abanyarwanda kazi amahoro y'Imana abane namwe nyuma yuko NEC itangaje urutonde rw'agateganyo rw'abazemererwa kwiyamamaza mu matora za muri nyakanga 2024 aho ku mwanya w'umukuru w'igihugu hemewe abakanda batatu abandi batandatu batanze kandidatire ntibemerwe kubera ko hari ibyo batari bujuje ariko bashobora kuzuzuza mbere yuko hemezwa burundu urutonde rw'abaziyamamaza Diane Shima Rwigara yibasiye nyakwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame avuga ko yanze ko yiyamamaza kandi nyakwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame tena ukuriye neke ahubwo na warumwe mu bakandida wabashije kubona ibisabwa byose yemezwa ku rutonde rw'agateganyo uyu Diane yabyanditse kuri Twitter aho yabyanditse muri rurimi rw'icyongereza reka turi uko yabyanditse ubundi tugenekereze mu kinyarwanda yanditse agira ati after all the time work and effort I put in I'm very disappointed to hear that I'm not on the list of presidential candidate. Then she tagged Paul Kagame and she said, Paul Kagame, why wouldn't you let me run? This is the second time you cheat me out of my right to campaign. Then she concluded by saying, ndababaye. Ubwo tugenekereje mu Kinyarwanda yagize ati, nyuma y'ibi bihe byose, akazi n'imbaraga nge nanshyiramo, ati ndatengushywe cyane, kumva ko ntari ku rutonde rw'abazemererwa kwiyamamaza ku mwanya w'umukuru w'igihugu, abaza Paul Kagame, ati no kubera icyo utatuma niyamamaza, ati ni inshuro ya kabiri, ukambuza uburenganzira bwo kwiyamamaza. Uyu mukobwa nubwo yanditse ibi, NEC yabisobanuye neza, igaragaza icyatumye atagaragara ku rutonde rw'agateganyo, gusa aracyafite n'ubundi minsi yo gutanga ibyabura aho bizarangiza kwakirwa kuwa kane w'icyumweru gitaha abantu batandukanye rero bambwiye ko iki kibazo agomba kukigeza kuri NEC akanatanga ibyo atujuje banamwibutsa ko ibyo atujuje bitagomba gushinjwa Paul Kagame kuko atari ukuriye NEC reka turebe ibyatumye Rwigara atemezwa ku rutonde rw'agateganyo Rwigara shimye imana Diane mu mwanya w'icyemezo kigaragaza ko umuntu yakatiwe cyangwa atakatiwe n'inkiko criminal record yatanze kopi y'urubanza mu mwanya w'icyemezo cy'ubwenegihugu nyarwanda bw'inkomoko gisabwa n'amabwiriza ya komisiyo yatanze inyandiko yivuka kuri listi yatanze z'abashyigikiye kandidatire ye ntiyujuje abantu nibura 12 bafatiye ikarita ndangamuntu mu turere kandi bari no kuri listi yitora yatwo aritwo Kamonyi Gatsibo Gasabo Musanze Nyagatare Burera Nyabihu na Kayonza muri listi z'abamushyigikiye mu turere twa Huye na Gisagara ikarita ndangamuntu zabo ntizibaho hagaragaye kandi zimwe mu nomero z'ikarita ndangamuntu zidahuye n'amazina yabo yanditseho kuri listi y'abamushyigikiye